amarira y'umubyeyi we amubereye umuvumo, yirengagije impanuro z'ababyeyi, yizerera mu rukundo, none bimuteye ishavu. Singusukisha ngasigara nsa nabi. Ishavu series. Wabuze uburyo memukiye mama. Urugara twita bya nyamwe. Ahubwo urugara kanje mwibariza ikibazo kimwe. Ubu wemeye kunkunda nkurikira. Ubona ngifite urukundo. Murayisanga kuri Milika TV, mukore subscribe. Ubundi muze dutangirane. Ibintu cyose twavugaga nabyumvaga. Igihumbi ji. Irya mukuru riratinda, ntirihera. Ishavu series. Umwari, oya wirira, oya beshavura, imanira. Ugira ubwenge, uratekereza, ufite umutima, cyangwa utekereje urababara. Urafata ibibazo ukabivanga n'ibindi. Mukuru wawe bamufunze, urimo urasohora ababyeyi bawe, uyu si mama wawe. Urimo uramusohora nk'ujugunye imyanda induba. Ibi bikapu ubonaga ari ibishishwa by'ibirayi cyane n'ibishishwa by'ibitoki. Kuki batakubwira icyo ndi kubasohoreza? Ngo nacyo kimenye. Ikosa ryose yaba yakoze. Barimo barangirika ngo ndumurazi ngo naraza umwari bambisha. Birazatangiye kunyiturazi. Umurita mama wangu n'umurozi. Ahubwo ngiye umubwira ntware ajyane kuri umwana wanjye rwose. Niba hari n'ibisabwa, niba hari n'amafaranga agomba gutanga yatange. Umwana wanjye agomba gufungurwa birasa. Reba amarira, mama wawe arimo araza imbere yawe. Fata mama wawe umujyane kuri gereza. Murebe ukuntu mwasohora mukuru wawe. Urabyumva? Ntacyo kumva n'ibibazo yagize ubusundi wowe urabizi. Ibibazo binjeho ni bwoko gihugu. Akiri hano. Gira vuba genda fata mama wawe umujyane kuri gereza. Nimba ari n'amafaranga basaba yatange, ariko mu mukuru wawe asohoka. Birazuye nguyo. Ntabwo nari nzi ko ari umuntu ushobora kunkorera ibi bintu. Agafata rirashano ry'umugore we. Yazanye ahangaha gutera ibibazo ritumye atwihakana burundu. Wihakana mama wawe kubera umugore. Urarenganye wakirukanye umugore wawe. Njye ntabwo nigeze ndugumwa. Ntabwo ngongera kuvugira hano. Ntushake kunkanga nanjye. Ntihagire ijambo. Ntushake kunkanga. Sohoka. Indi usohoka. Ahubwo fata bino bikapu bijyane buri muntu mu cyumba cyiwe harara. Uje kuntera ubwoba. Indi ugutera ubwoba. Uje kuntera ubwoba. Umva nkubwiye nanjye ntabwo bawanera. Ubwoba narabuneye. Urumva? Utazashaka kuza kumenyera. Nise buriya aza kuba musaza wanjye ari hano bari kudusohora gutya. Njyewe ntabwo bira umurambo wanjye niwo usohora muri ino nzu. Ntabwo mukumfatanya n'igifuko. Fata kino gikapu buri kwa mama wawe. Kuri uyu nguyu. Nta muntu usohoka muri iyi nzu. Kandi ibyo ni njye mbivuze. Muri ntabwo musohoka. Mabu, mwiriwe, nanaguhamagaye kuva kare wanze kwitaba. Hari umutekano iwacu, njye na Bahena, sibyo harabura umutekano w'umuntu umwe wonyine. bosi
bosi n'ubu udafite umutekano n'ubu utari kuzana umutekano buriya njye n'abantu tubayeho neza tubana neza ariko ikibazo nyine bosi ni wananiranye ntabwo ari bwa bujajwa bwanjye pe njye urabizi ubu ni ukuri kumana reka mbikubwira ukuntu byagenze urabona ubu ngubu nyine guhera mu gitondo 11:00 hano haje umukobwa ajya imbere na Gakire nyine bosi bicara mu ntebe bagaseka rero bari guseka iki nkagenda nkabarunguruka nkabona aramusomye ku itama nanjye nkifata ku munwa ku izina ry'Imana ntabwo ndi kukubeshya umukobwa namwe namubona muri uru rugo njye ntegeko gukora mbona arakomanze 7 z'ijoro nako 10 z'ijoro ngo bwacyaga ariko ubu ngubu tumaze kuba 12 z'umugoroba atarataha ibaze ko nashyire na bosi biryo akanga kubirya ariko ngo bisuze ngo umukobwa ngarampagije akamuyambira mbere reka kubikubwira ariko naragukumbuye sheri nako ako nari mutana sheri n'undi mabuja wanjye sheri ndagukumbuye oya nababonye bari kubinda bizeza nyindi kubivuga ibya nyabyo uzabaze nabahena uzabaze ngiye ko ari ukora mu nzu nababonaga na n'ubu bari guseka ngiye mbwe nagenda nkabashyiraho telefone tubyihorere urafi kuza sawa nzi ko ubura ingingo zikugira muremure ariko mbonye ubura n'ingingo z'ubwenge tuvuga ko mfite ubwenge ubwonko buke ibyo bintu wavugaga numva biri kugwa amahoro bari muri iyo nzu bari guseka bari kuganira bongorerana wabwibura iki se ukuntu nimba bari guseka bameze ngo cyangwa uri kunuka ntabwo waborosheje naborosheje pe nakoresheje igiti n'ikara ntabwo byanoze none se niba wifashe ukifata ugahamagara mabusha ukamubwira ibyo wenda ntumubwire uwo ari we ngo amumenye neza umunsi yaperereje akaza akambaza ngo ninde wari uri hano namubwira ngo ni wa mukobwa w'inshuti yawe nubwo wenda ntazi izina rye yamara kumumenya kubera akazi k'ibyo umubwiye atabikora urumva utazaba uhindutse injajwa kandi njye nabimbaza nzabimubwira neza kandi wari akazi kawe ukumfasha gufasha iki turi inshuti se ntabwo yabyemera kuko uriya mukobwa ni inshuti cyane kandi bose mbigenze ni bose ngiye mpamagara impindure story uzi ikintu ugiye gukora oya sinabite kuri kumurura ni iki kandi ati turareba agasuzuguro birasa n'umwari badusuzuguye birarenze ikigaragara rero imiti ya muganga wanjye ikora igihe gito ntabwo arangiza ndashaka kukubwira ko mfite urugendo ngiye kugenda ndabizi umunwa wawe uzaramuka uvuze ko ntahari ngiye kujya Tanzania ibonanire na muganga mukuru ahantu ngo yitwa Sumbawanga rati nzatanga ibyo ntunze byose biri mu izina ryanjye bwite nzasigara nzungura iby'umugabo wanjye birasa ngiye kumuhemukira ku buryo abantu bose bazajya mubona bazajya bavuga ati umuntu waruzi uyu mugabo azi kuroga umwari we
wari wafataga agasaka mu ntoki gutya wumva ko kataremereye umwari nta kibazo ateye umwari niwe urimo gukora ibi byose birasa akadusuzugura bene aka kageni kubw'ibyo rero ngiye kwigirayo sumba abanga iminsi 2 cyangwa 3 muzabona ikintu nzabanje gukora domino Nise mama ntibashinjije uburozi bakavuga ngo ni abarozi uretse ko bari abantu nabo bafite n'ubwenge bigaragara ko imiti muganga yamaye birasa itamumazemo n'umunsi umwe rwo kiriya gicucu cyakomeze kunyishamo byaramunaniye nyine buriya ni uguhindura undi muganga ubundi si ibintu yagiye aguha cyangwa yaguhaga ivu gusa nta n'icyo byari bimaze imiti irakora ariko Nise irakora bakadusura kuriya igira nino yewe imiti irakora gukora byirakora ariko buriya miti igira igihe cya garanti ariko nta nubwo garanti yamaye nka garanti y'icyumweru kuko birasa yaranyibukije ndabibona umwari nayo ntikora ndabibona ariko niba batangiye gufata akantungura kuriya agafata imyenda yacu agafata ibikapu akagenda akashugunya azi neza ko yicaye mu mutungo w'umugabo wanjye ati uretse uzabona ibintu bizakurikiraho mama ibi bintu birarenze udodo umunwa wawe ntawe nzabibwire rega ntawe nzabibwira kuko nawe urebye nabi wabigenderamo ngasigara ku isi njyenyine n'ubundi umwana wanjye wamufunze reka ngomba kujya gushaka n'imiti gafunguza umwana wanjye subiza ibihe inyuma Mabu ubundi ntega amatwi ugabanya ubugoryi kandi ngende umuntu mukuru uri kuganira nanjye ugomba kuntega amatwi kugira ute kuntega amatwi yatege tuvuye hari inyuma nkubwiye ngo kinyuma wumviriza uraza kumviriza uhamagara mabuje umubwira ibitakureba subiza ibihe inyuma rero wumve kuri hari inyuma ugaruke hano nk'ibyo nari ngutumye gukora niwumva umutima ukunaniye n'amaboko akunaniye ufate telefoni yawe aho guhamagara mabuja uhindure inomero uhamagariye uhamagare wowe none hari icyo ubibwira kuko nubibwira mabuja azaza kwica ngiye kubikubwira ndikubwire gakire hera hariya subira hariya uze unsange hano ari ibyo ubibwira kuko mabuja abimenye yakwica heraho bahe uzi ko ubivuga nkaho uri kubibwira bahe kuko je n'ubimbwira nta kintu biri bufashe kuko urabizi ndabizi shaka umuntu wo mu muryango wanyu uri kubibwira karami uzi ibintu bibaye yego yewe mana mfite boss w'ikigo uzi ko ari gusomana n'umugore we n'inshuti y'umugore we bose waye kari ikigoryi bose wanjye w'ikigori cya nyacyo akora Karisa rero amuca inyuma se amuca inyuma urumva bawujongera yaragiye agezeyo uno umushuti we aza gutaha urugo none yaje mu rugo gukora iki batibo yaje turamukingurira tumaze kumukingurira baricara bakajya basomana mbareba ni mwiza se umukobwa ni mwiza arakurusha oya ntabwo ndashaka kubona ni mwiza cyane kundusha ntabwo turi ku rwego ariko nawe wahombeye iwanyu ariko kandi nawe amaze barabuze ubu uzabona umugabo ndi nzamubona usutyo bize ko mbikubwiye birangiye kambwire batibo bize ko mabuje bwabyibagiye ikigo kiri kose urumva yabyirwa gute wabimubwiye urumva yabyirwa gute wabimubwiye numva nabyo ngo bibaho ntabwo umwana wanjye azagwa ibya kibazo irakirigata umwana wanjye yarananiye yishuye mu biyobyabwenge bigeze n'aho bamufunga ngomba guhaguruka n'isi iyo miti uzagenda uyihe polisi nashaka azaze yice birasa n'ubundi ibi byamuhejeje mu mahanga ni ukubera aka gasuzuguro kose iso yamushyizeho burajya kuraga birasa imitungo yarabyaye ati burati ngusabye kungirira ibanga nta muntu ugomba kumenya ko nari muri iki gihugu mama ntawe nzabibwira nta muntu n'ubundi ntawe unyitayeho nta nushaka kumenya ahantu ujye ubabwira ko ndyamye iminsi 3 nateka igihe ndabona ariko nicyo cyashobora birasa bamugira igicucu niyo yata inkonda nta n'impuhwe nanjye nkimufitiye ntamwe
bareke bamwice bashake bamugire ikigoryi ajya agenda akambakamba. nta nubwo nshaka kumwica nta nubwo nshaka kumwica agomba kubabazwa kugeza igihe cy'urupfu rw'umunsi ntabwo byasa nzamwica nzamwicira kurwara gutya ku buryo azifuze gupfa nzajya mugaburira n'imyanda akaba ari imutunga kugeza apfuye. ese uyu mwari uri ahangaha we azaba yasohotse? nakubwiye ngo umwari uzabikora ari ahangaha bigende gute? ntatwite cyangwa azatuvemo ajye kubivuga? ndakubwiye ngo ngiye gushaka umuganga uruta abandi ibyo azampa azansobanurira neza apana gusobanurirwa kuri telefone cyangwa ahandi hantu. nishaka nzamare n'icyumweru ariko uzabwira nzakorera ntasohoye hanze nk'agakingirizo bamaze gukoresha akajugunya nk'imyanda bajyanye induba uretse aya ni ibibazo kuri njye. ikindi kandi tugiye kugabanya amahane ntabwo bagomba kubona ko hari imigambi tubafitiye. uranyumva neza? twongere twijijishe se ntacyagiye. tugiye kwigira ibigoryi kugira ngo tube turi ahangaha umbere ahangaha nanjye ngende bakubaza aho ndi babwire ko njyana utuje ntuzajye umuhari umwihorere birasa umwihorere nugira imana bazateka uke genda simba ashaka n'akagakungu ko bakatubona genda kandi wikandagira bakubaza domine ubundi baramuzi buriya birasa yabonye mureka aradamarira umutungo w'umugabo wawe twashakanye. mbega shama ni byiza cyane ko nkubonye rero. waruje kundeba? nari nje kukureba. ngambwira rero mbwira nyakugira imana. ariko ko waseka neza we. gashama rero nagize ikibazo gikomeye noneho ntabwo ari ibintu byo gukina cyangwa byo gusetsa. ikibazo kise kandi noneho subize ko bije atabaga mu rugo. ibyo ndabizi rwose maze igihe mbizi. namuhamagaye yanga kunyitaba nkuko nari nabikubwiye. nese wamushakiraga iki nyine adahari? nyine nari nje kugusaba subize ko yitwa bije ageregwari. ndabizi. nta kuntu we wahita uba bije ageregwari. noneho ikirero namu urashaka ko nzajya nza mu rugo ndi bije se nigize we? oya ntabwo ari mu rugo ahubwo hari ukuntu nshaka kugurisha gwa murima gurimo ibijumba hano hirya wagundi gweregeranye n'ubwo kwa ndahareba yewe ndahareba. noneho twari turi gupanga n'umuntu wa mugabo witwaye Isa w'umumotari ubaga hano ruguru. noneho turi gupanga ndi gushaka ko ahagura ariko agiye kubaza avuga ko nyine icyangombwa kitari mu mazina ganje ko canditseho bije ageregwari. none nari ndi kuvuga kubera ko n'ubundi atabizi neza ngo bije ageregwari tukagugurisha wenda nkakureberamo nk'ibihumbi 2 by'amashyize y'amanyarwanda. ariko nawe ubu ko ndamutse nanabigize si ko bitanakunda ubu wa mu 2,000 koko. oya ntabwo isibye ko byo nta nubwo byanakunda ko mu gihe ukora mitasiyo bisaba irangamuntu ntabwo byakunda rero ntabwo ngiye namwigira kuko mu gihe ukora mitasiyo ni umuntu bisaba irangamuntu yabijubije. Sorry. Why kissing me? Usinzi ibintu wabibaye. Pole. Sibyo? Pole.
toka mu izina rya abazimu bashye Ubakira. abadayimoni bashye Asugo ubakira. Usubayiki. Ubakira. ubu rero wafashe gahunda yo kujya kundogesha mu bapfumu Nase mwogishije gute? kugira ngo ngukunde sibira bigenze Bagira ibyo kujijisha. Ubu byatari byo bibaye kwe. njyewe matiti musome Ati ugiye tubaranya. nasinze Ugiye tumaranye koko. Ni byatari kabisa. reba hano nguye we Ana uriga nta kibazo no kubudashaka. Akubwo bahite. munande Iriga n'ubune bw'indire kamatiro ndakwemera sibyo. Hakiya mudumu kuri kumange ndakwemera. Ese. Yego nureba ndikamubwiza uko. Urabizi ko ndibye tumaranya no mu nzumba. Mwiruka ngira gute. Nabona nubwo twacyaje twaje mu cyumba wenda ubwo wakoze nk'impanuka nyukanguta kandi uko kuba kano kujisho. Ntabwo bishakaga nawe nawe ari muri moto. abonaga nashakaga cyane Bizaza. Bizaza. Ese ubase ko ari umutima mubi. Uburi nta kibazo pe. yes Uri bahese. Akubu hano hari umuhari biki. ahubwo se wowe uri kwakorera iki Ese kuko amaboko yawe kari anjyana aho uri gukora kucyo ngende bama ndi kwireba inometa yawe y'abakire ayo mase wowe kucyo yashyize wowe kucyo yashyize ese ku mubiri wanjye azi nakora nshaka wowe kucyo hari wakora se kutwicaranye kucyo utakora kucyo ntakora wakoze uri kumwe na Karine ukakora kumwe na Matibori wose warebera iki wese kucyo bakoze si ku mubiri wanjye se ubu ngo zanakunda ni ikibazo cyane uko naguye ngo zanakunda ni ikibazo naho ubundi ntabwo byakunda bisaba irangamuntu irangamuntu yabije yarayisize nahita nyizana ukayibika mu mufuka gwawe tugeta tuja kureba isaga hita tugurira none se ko nawe uzetsa ubwo urabona igisura cya bijo bija asa nanjye mwese mwambaraga ingofero ari oya ariko se amaso se oya bira nta manyanga banadufunga hafi badufunga badufunga kabisa ntabwo byakunda Njye n'amafaranga byihutirwa si wamaye 50,000 ko nzabikwishura gake nitwaye iki se ndayaguha pe ni ukuri ntuzi ko nyafite se kuri kumfata ko ariko nyine nawe urumva birasaba nyine kujya kuyareba mu rugo ndagenda nyareye mu rugo wicara urindire kuko hano nagiye nyashyira bisaba kugenda nyatoragura amwe ahandi dushaka kuza kurinda abwira ntaye nayarundanya ngo ahure yose be 50 uko bishaka ariko isaha ari bwuzurire urahita uyatwara ariko ndahagarara inyuma y'umuryango ubwo se urumva ushaka amafaranga ugashaka da ubwo uko ushaka amafaranga kumbwa ngo uhagarare inyuma y'umuryango kubizi hari amafaranga byo barunda inyuma y'umuryango se none sigasha muko wumva iby'amafaranga bikuzamo izindi kondisiyo ubwo niziye wagiye kwigira umwana wakwigize bija tukagurisha iriya saha ibyo namaze gukana ko bidakunda ariko amafaranga ubona kuye ko ndi buyagure ako turajya mu rugo uraza kuyacyura nyine nutaha ese bitwaye se ariko ntukagira ubwoba kandi kukoreba ibikoba bikankuka ibikoba se urabona ndi ikirura neza nk'ikirura n'umwana gw'intama oya ntago nanakuriye ko ntakumara se ibyo ntabwo byakunda ubwo rero amafaranga ntayo ushaka bivuze ko mbega nta kibazo ufite nakubonye kuko uramutse ugifite wahagombye ko wambwiye karita tugashamo tugende ubu nawe akabaye ndi kumva uri kuvugira mu cyumba cyanjye ariho wicaye bari no mu cumba bijemo urabeho ayo mafaranga ubwo ntayo ushaka rero oya wanze kumpa serivisi mbese nayiguha utayishaka gasida ubusa urumva aricyo ushaka kuzanya hano se ariko Matibo ubu ubona nkwanga kuko niganje sinkwanga kuko uyu boss wanyuranye nabwo ntabwo ari unyishyura umfata neza niyo nakora akaje ushyiramo imiyaga ese buriya gakire we buretse gato buriya burya ngo ndakubahutse ku n'undi ngiye kuba umugore wawe madamu gakire numva se ubu rero ko ngiye kuba madamu kare rwose se bwa ngiye kuba madamu gakire nyine guhamagara mu izina nzajya sheri gakire si ibyo se nyine my love gakire sweet heart yawe bikorese ugashyiraho umwana uretse bigoruganaga uretse oya ntabyo uretse kubanze mbirangize my sweet mutima aha gado nibwo biri binyemeze ko ari byanyabyo gakoze my sweet my gakiki sunaona kaka apo gakoze hose gakoze
kandi ku muntu kandi kandi ubwo urashaka uzapfira muri ruhonde ariko rero uravuga neza buriya rero nuko ngiye narize buriya nuko nize wa mbere pirimeri size minari yakoze cya leta narangije mu wa kane segonderi urumva rero ibintu byose najua nuko gusa nyine mumfata nka matiti ariko nta mafaranga yabivuze yamumenye rero Gakire rero njyewe Gakire Gakire ndakumva rwose I need money now. Need money? Yes, I need 10K. 10K. So you do something. I'll give you one. 10,000. 10,000. I'll give you one. Something like. Seriously? Oh my God. Oh yeah, send it on my phone. Let me give you immediately. Yes, now. Are you ready? Now. Yes, I'll give you something. Are you ready? I'll give you parts of my body. Mama, you feel me. Okay. I'll feel you. We'll feel each other. Hi. Yes. Oh yeah, send the money there. Let me give you my number. Kiss me before. No. Which kiss? Ngaho rero. None se bite se? Sidiri kukwirukanka na se? Ahubwo se buriya ni iri kunyuka nayo. Yewe. Uziko nanjye najya guta nshobora gutya nirukanka. Reka. Numva uvuze sida pometa mvuga ati sida nta kintu yantwara. Umva n'umuntu nari ngiye gusaba udufaranga. Ako numvise ibintu ari kunjana izo mapu zitari kuvamo. None se bimeze bite? Bimeze bite? Ko nta yumva iwawe nkakubura. Rero reka nkubwire. Kubera ukuntu nari nkeneye amafaranga arico gitumye nshaka kugurisha uriya murimo. Gize ikibazo gikomeye nje gushaka amafaranga ku muntu ariko numvise ari kunjana mu bintu byinshi bitambivaho. Uvuye kuguza kandi nanje kukureba ngira ngo mbwire ko Isa yabyemeye yemeye gutanga amafaranga. Reka da yemeye kwishura tutagiye kwa noteri. Isa nagiye ndamukubita igipende turaganira nkajya munyuza nkamubwira uburyo umuhanda uzaza uca gutya imbere yiwe. Noneho cya kigega twamubwiraga cya hahandi rugo kigomba kwegera iwe. Urumva? Rya poto riri nyine ryarindi ryegereye ruguru rugo bagiye kuryimura bakarishyira imbere yiwe maze ndore noneho Isa atavuga ati ndarenza hayi senkana reka da bakaba 450 450 nyine umva ko turiye ubwo mba ndavuze ati giye kuguhiga nze iyo senkana nanjye nyitsindire wadirinze komisiyoneri wisize hano senkana sinari nakwemere 15 nyine 15 kwari kuri 400 sibyo noneho mba ngiye nkiza hayanjye senkana ndamubwira ati ibyiza byahari ahantu ndavuga icyanga kiza twatuntu twomwera tuza hano ubwiza senkana ni izo kuvuga se nukuba wavuze ukavuga rwangaruka kurenga sisi bari bakwemereye 400 ariko ukumva ko ibintu uri kuvuga atari ibibazo umva reka tujye mu mibare yari yakwemereye angahe 400 ndi kubyumva si mwari mwayemeranyije none nanjye ndadiringa nca hino hajyaho senkani zanjye ndavuga ati zo senkani none ngomba kuza nanjye ngakubwira ati ndazitsinda none se nizaho guteka n'umurima turi kugurisha ari ugwanje hasi inyungu yawe nago wayibonyemo aho ngaho akiyungu gute gura murimo ziko bari gukuriye miliyoni 1.5 none tugushize kuri 450 utangiye kuvuga ngo senkana urayikubita umufuka cakora kuba wongeye ukuba wongeye ukamubwira kongera hizo senkana mbona ari kugwa 15 urafataho ibyo 15 nongereho 5 ubwo gandi nanje ngakubita umufuka nkaba navugiye icyo ubwo ukabavugiye iki umva umurima n'ugwanje ninjugu itegekaho agongo hanago nta bindi mucoma urabizi ese ubundi ko numva yagabanye ngende kubwira senkani za mbere yanyemereye urumva ugahituma n'ibyo 15 byanjye ubundi nanjye nkagenda ari nkadamara yavuga ati ndi boss ni kare ariko utekereza ko havukiye 9 nje navukiye 5 reka nkubwire niba washakaga kuyitirira ibyanje ukabigurisha ukagarya ukagagotomera ukaryoherwa ntaho uzabibona nje fefe ndabyanzuye ntago urabona ago mafaranga ntago nagende ntago yama ntago ngo uravuze ngo wowe nyine uhagaze ku nago umasenkani zanjye ni 15 byawe ubwo rero shaka 65 yego nyine nk'ikizi bikaba 65 65 nyine giki by'ubukomisiyoneri by'ubukomisiyoneri kubura umukomisiyoneri ntago bivuga yuko ubutaka uza bwose ukagenda uguha agaciro kubishaka hanyuma agongeho gose ugakubika niba igiciro ciyongereye gaja mu mufuka gwa nyiri ubutaka nago gaja mu mufuka gwa komisiyoneri nureba ibintu uri kunkora
nanjye iriya sambu yawe do haza umukire haza umutindi haza iki ntawe uzayigura. uri imana wowe uri imana ku buryo uzahagarika isambu yanje ngo ntabwo izagurwa, noneho izagurwa kandi izagurwa ureba nta n'igiceri cy'atanu uzabona. noneho nureba niba utari unabizi n'undi munsi ntuzashake kuntera ubwoba ngo urantekere imitwe, ahubwo urebye nabi nakujana no mu buyobozi. sureba iriya sambu yawe avugaga ngo iriho umuhanda, nta muhanda uriho n'ipoto najya, umuntu wese uzajya uza nanjye nzajya mukurira agaho kunuza ntayigure. noneho ninje nawe nureba nanjye ndaje nigire sha, ndaje nigira agati kandi ibintu kaba kankoze. Yeah, send me money, I'll give you something. Sure. Oh my God. Kiss me before. Not now. Why? First wait. Send 10K to my phone. Very good, very good. Yes. Very nice. Ariko mba mubwira wakana. Shakunda njya muri umuturage. Icyo ngezo kingisha. Nyine twe tubihishemo. Rero buriya ariko muzabwire mabuja ko mabuja nyine mabuja na cya kitandatu kiba kiri kuri gate kizikubira ngo ndi umuturage ngo ndiwe ndi wo mu cyaro ariko ngiye narize tangije kwiga nako mu bakare nahagera ntarangije segonderi noneho hari ahantu nyine nagiye kubona akazi mu Nigeria hamwe na yakonaga nyine n'undi muntu muri Munyakenya najya mbakora nyine mbamamariza ibintu ngenda nkamenya gake aho cyose nyize hari aho ujya rwo mvuga ngo ejo babivuga muri uyu munsi nyine ngashyamo past na present ngabifatanya nawe nta kibazo icyo cyose kirahagije cyakubesha shope ukuri kw'Imana ahubwo reka tuye baranyirukanye shaba abanyago baranyirukanye basha sinye ko turyamana nkawe ndabima ngiye kuguha amafaranga ariko nawe urahita umpereza okay, nta kibazo yohereza, nta kibazo ndatamu ngejo nonaha rero gutujya mu cyumba sibyo urama neza ibuko my love my sweet gaki da ishimira mu bwanwa numva ko risa reka nyohereza nimero ndabizi ntabwo uyu yimbwiye 078 ehe zana nyiyandike amazina ni ayandi harya na yayi Muziranenge Matibori akunda Matibori nizo by'umurangamuntu yego ariko karakabyiniro kanjugera kwisi oya ntago ari kanjugera akaje ko n'umugome koko akaje ko barita mwikorero muri kumuvuga ubundi ni uzamara ubu ni byo gusiga none urugo ni rwo ugiye kurwanya wihangane twikakabyisi pe ijoro ryose ndi warte kira kiginga ngagituma nko kugura ibishyimbo mu nzamu gataraga cya kintu gusa utuye kandi igihugu gihamagaye ubundi cyaza tutagihamagaye ni gikunda kuguteza reka abantu uzifata cyangwa wumva ko ari wowe ujya umuneza dore amafaranga araje murakoze ikizi murakoze kwa nyine tugende nyine dukore oya buretse gato umva mubwira matanda kunigira hano nakune umbwiye ngo iki tuze mu marakoze amafaranga witude tugakora umuti nyine ziki Shafura